munyemerere tujye kuyindi inkuru tugiye gutindaho muri iki kiganiro. Twabonye muri iki cyumweru byinshi byagarutsweho ku biganiro bihuza u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'umuhuza Angola, ibiganiro bya Rwanda. Twavuga ko muri iki cyumweru byongeye kugaruka mu itangazamakuru nyuma yaho mu mpera z'icyumweru gishize habaye ibiganiro byo ku rwego rwa ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga, ndetse abantu nk'uko bari babimenyereye by'umwihariko itangazamakuru tugategereza imyanzuro ukayiheba. Ariko n'ibihari nabyo turaza kugerageza gutera icyumvirizo twumve niba hari imyanzuro yavuye i Rwanda n'inama hafi ya kane ihuje ba minisitiri b'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane muri ibi bihugu muri ibi biganiro bya Rwanda. Ariko si ibi biganiro bigeze hehe, bihagaze he, biratanga icyizere kingana gite ko bishobora kugera ku ntego zatumye bijyaho, ariko gushakira ibisubizo ibazo biri hagati y'ibihugu byombi, by'umwihariko ibibazo by'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Uyu munsi mu nkuru mu makuru, kugira ngo tuganire kuri iyi ngingo dusobanukirwe byinshi kuri iki kibazo, twatumiye Bwana Alain Mukurarinda, akaba ari umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda. Bwana Alain, muraho neza. Muraho neza, ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Muri iki kiganiro kandi munyemerere twakire umunyamategeko Maître Gasominari Jean Baptiste, akaba ari umusesenguzi ukurikiranira hafi ibibera muri aka karere. Maître Gasominari, twongeye kukwakira muri iki kiganiro, karibu cyane. Murakoze cyane. Muri iki kiganiro kandi twakiriye undi musesenguzi udufasha mu bibera mu isi, abikurikiranira hafi, akaba ari Dr. Sébastien Gasana. Dr. Sébastien, ikaze mu kiganiro inkuru mu makuru. Murakoze cyane. Reka mbere kuri Bwana Alain Mukurarinda, mu mpera z'icyumweru gishize by'umwihariko mu kiganiro cy'ubushize nk'iki ngiki twicaye ahangaha, twategereje imyanzuro y'ibiganiro bya Rwanda, turaheba tugerageza no gukubita icyumvirizo. Icyakora ku rukuta rwa Twitter X rwa Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda, Ambasaderi Olivier Nduhungirehe, tubona ubutumwa bushimira umuhuza ku rwego rwa ba Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga, Ambasada Antonio Tete, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Angola, amushimira ngo ko yihanganye kugira ngo banashyire umukono ku byavugiwe mu nama ya Rwanda ngo byabaye mu gicuku ahagana mu masaha 7 n'igice z'igicuku. Yego. Habaye iki i Rwanda mu biganiro biheruka mu mpera z'icyumweru gishize? Habaye inama. Inama se yari iteye ite ko? Habaye inama ya kane. Inama ya kane. Wenda reka duhere kuri icyo ngicyo uvuze. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ashimira umuhuza, nibyo koko ni ugushimira umuhuza, kuko ni inama ya kane. Uravuga uti nta n'ubu twategereje itangazo, ntaryo twabonye, ariko uburyo bundi ibyo ngibyo ni akazi k'umuhuza. Umuhuza niwe ushobora kuvuga ati niyemeje gushyira itangazo hanze z'ibyo twagezeho, cyangwa se sindishyize hanze. Ariko ibyo ngibyo ntabwo bivuze yuko n'amakuru yamenyekana y'ibyabaye. Wenda umuntu ahereye imbere, iriya nama ni inama ya kane, ariko ni inama ibaye ku rwego rw'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga. Ni ukuvuga ngo hari izindi ziba zayiteguye, cyane cyane ko iriya nama yanabaye hari ibyo Kongo ubwayo yavuze yatangaje. Muribuka yuko ministre wa communication ari n'umuvugizi wa guverinoma ya Kongo yagiye mu itangazamakuru mpuzamahanga ku mugaragaro atangariza isi yose ko mu nama izaba ku itariki ngirango ya 14 bazatanga ingamba bafashe z'uko bazahagarika FDLR. Ibyo ngibyo harimo ibintu bibiri bizima. Noneho bemeye ku mugaragaro ko FDLR ivugwa, u Rwanda rwamye ruvuga ihari, bihinduye ibyo bari baravuze guhera ku mukuru w'igihugu, minisitiri w'ububanyi n'amahanga, minisitiri wa communication, umukuru w'inteko ishinga amategeko. Reka ndagiraho, bahakana ko itabaho mu madiskuru, mu mateleviziyo, mu mashusho YouTube, ahantu hose bari barahakanye.
urumva bateye intambwe ariko ndagira ngo nze kuza umbore ko ntahise nkubaza nkubwira ngo habaye iki ndagira ngo tugende ku murongo nkubwiye ko hari inama ziba zateguye hariyo mwumvise yabereye Rubavu yego irimo impuguke abantu bafite ubunararibonye bafite ubushobozi mu rwego rw'iperereza no mu rwego rwa gisirikare harimo abantu batabonetse abari bo bose kuko ntago hajya mu ba niba yabasirikare ntago hajya mu kapiteni hajyamo nibura hajyamo abantu bari ku rwego rwa generali generali numva ngo bafite inyenyerenye hari n'igihe agenda ari generali wongeye ukoresha ubudeta majoro cyangwa se ari generali wongeye uko ayobora n'ibiro by'iperereza ntabwo ari umuntu wese ubonetse ujyayo mwumvise inama ya Rubavu ariko burya hari n'izindi ziba zarabaye hafi buri byumweru bibiri bitatu harimo ingabo za nako aba intumwa za Congo intumwa za Angola n'intumwa z'u Rwanda iyo nama irabaye reka duhere kuya Rubavu irabaye mwumva abo bantu iyo bakoze inama kuri urwo rwego baha raporo ndi baha raporo aba batumye ni abakuru b'ibihugu ni ukuvuga ngo niba abanyarwanda bavuyeyo baramenyesha umukuru w'igihugu abanyekongo nibagera iwabo baramenyesha umukuru wa Congo birumvikana n'abo muri Angola bamenyeshe abo muri Angola ibyo birabaye barabamenyesheje haciyemo iminsi hagati aho ngaho none ahereye minisitiri wa communication agiye mu itangazo mpuzamahanga ati tuzajya Rwanda gutangaza uko tuzahagarika FDR tuzamurikira bari abazaba bari mu nama uko bizajya gahunda y'uburyo FDR rigomba kuba neutralize noneho ubwo yabivuga president wa Repubulika atabizi ntibibaho arabivuze noneho umunsi w'inama irabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga aramanutse none ko arazamutse ibyo arazamutse agiye muri Angola wacu ni watambitse aragendagerayo yego wava Kinshasa ukambuka ukajya Rwanda hari impinduka zabaye ukirirwa ujyayo wava Kinshasa ukajya Rwanda niba hari impinduka zabaye utabibwiye umuhuza urimo kutuganisha ku cyabereye Rwanda wabajije icyatangajwe yego ndagira ngo nkwereke nta cyatangajwe uyu munsi ariko ntabwo bitubuza gusesengura niba byarageze igihe minisitiri w'ububanyi n'amahanga ahaguruka akajya Rwanda nuko yari agiye gutangaza iki ibyo minisitiri wa communication yatubwiye bari bagiye kudutangariza uburyo bazahagarika FDR kuko iyo biba byahindutse sinzi ko n'umuhuza ari kwemera ko iyo nama iba kuko nicyo cyari kibazanye iyo biba byahindutse ariko bati reka tube dusubitse ino nama niba hari utuntu batumvikanyeho abatekinisi bongera bagenda babyumvikanye ariko niba barahagurutse bagahurira mu nama nuko bari bagiye kubitangaza bageze mu nama tugerageza kuvuga cyangwa kureba uko inama zikorwa abantu ba mbere batanze raporo ni bande niba abasirikare niba abashinzwe iperereza ubwo mu nama ya ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga babanje kugezwaho ibyavuye muri ya nama y'abashinzwe iperereza kuko ni nacyo bari baje kwiga nicyo nyamukuru ni nayo mpamvu umwe mu baminisitiri wabo yahagurutse akajya kubivugira hehe imbere y'amahanga nibaza niyo mpamvu batabibwira abanyekongo mbere yo kujya kubibwira abandi ibyo ni ikindi kibazo buri wese agira uburyo bwe atumanaho noneho ubwo bageze mu nama bagomba gutanga raporo bayitanze burya mu gifaransa baravuga ngo faut lire entre les lignes niba minisitiri wacu atubwira ati twasinye saa saba byari bikaze ugomba kumva ko byagoranye mu byagoranye rero hagomba kuba harabayemo izindi mpinduka kuko ya migambi iyo kuvuga ngo barahagarika FDR ntayo twumvise kandi turamenyereye ko communication abagenzi bacu hakurya y'umupaka igenda iyo biza kuba ari u Rwanda rwagiye ruseta ibirenge rukisubiraho cyangwa rugasubira inyuma ubwo bari kuvugira ku muryango bagisohoka bari kuvugira bati u Rwanda rwagaciye barongeye barananiranye nibyo bibi nabo bararushe bararumye bivuze ngo rero usesenguye ukareba uti byagenze gute niba nk'uko nabivuze ni umuhuza ugomba kubivuga niba ariko ntacyo yavuze n'aba bandi batubwiraga bati tuzabaha ingamba zo guhagarika FDR bakaba ntazo baduhaye
nuko ntazo batanze cyangwa se ari cyahindutse hagataho ngaho iyi ni inama ya kane nkuko twabigarutseho inama ya kane ihuje ba ministri b'ububanyi n'amahanga ubona ko hari harejemo ikintu nakwita ngo umuvuduko udasanzwe ariko nyuma y'iyo nama ya kane muri iki cyumweru nibwo twabonye ministri w'ububanyi n'amahanga wa Angola igihugu gihuza ajyana ubutumwa bwihariye ikinchasa abushyiriye perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Antoine Félix Tshisekedi amushyiriye ubutumwa bwa mugenzi we wa Angola ndetse nibyo yatangaje nibyo perezidansi ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yatangaje nuko ubutumwa ambassade Antonio Tete yarazanye n'ubutumwa bujyanye n'ibi biganiro bya Rwanda ni nyuma y'iminsi mike ya nyina inama ku rwego rwa baministri ibaye ntarakuvaho twabonye mu bitangazamakuru bitandukanye by'umwihariko bitangazamakuru byo hanze bavuga ko usibye ubu butumwa twabonye bwa ambassade Antonio Tete ko habayeho n'ibiganiro kuri telefone hagati y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame na mugenzi we João Lourenço wa Angola nk'umuhuza nibyo koko ibyo biganiro byarabaye ibiganiro byarabaye ariko ntuze kumbaza ibyo baganiriye igihe batabitangaje ntabwo turenze aho ngaho kandi biranumvikana ko ibiganiro byaba yaba ari intumwa bohereje cyangwa se abakuru b'ibihugu bombi bavugagira kuri telefone kuko ntekereza yuko nk'uko nari maze kubigaragaza duhereye kuri ayo makuru y'urubavu kugera kuri inama yari ya kane niba hari ibyabaye bitagenze neza cyangwa se uko byagenze niba nta tangazo ryabaye nta kindi cyagakwiye kuba ko umuhuza amenyesha abakuru b'ibihugu bombi uko byagenze ntabwo sivuze ko abatizeye ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga baba baje mu nama ariko n'ubundi n'abakuru b'ibihugu bagera ibyo bivuganira hari n'ibyo ashobora kubabaza atabwira minisitiri w'ububanyi n'amahanga bitewe n'uko inama yagenze ibyo ngibyo by'umubwira nibyo baganira nta gitangaza cyabamo yuko atumi ajya harigira intumwa yohereza cyangwa se akavugana n'umukuru w'igihugu kuri telefone Maître Gasominar ibi warabikurikiye ubikurikirana umunsi ku wundi tukomoje ku butumwa bwa ambasada Nduhungirehe ati ni ukuri umuhuza ku rwego rwa ba minisitiri ambasada Tete yarakoze kwihangana kuko byaragoranye tujya gusinya ku byavugiwe mu nama ubwabyo nka minsi z'inama bitinda bifata mu gicuku hafi saa munani z'ijoro ariko igikurikiyeho nyuma y'ibyo biganiro ni iki ushobora kureba ugasesengura ukavuga uti nyamara iyi nama ya kane ibintu byaragoranye bishobora no kuba bitaragenze uko abantu batekerezaga ko ibintu bigeze aheza ukurikije ibiganiro byari bimaze iminsi biba ku rwego rwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ibyo Alain Mukuralinda yavugaga byaba bibanjirije bya rubavu byabo mu butasi nibyo koko kugorana byaragoranye ibyo bicyo buri muntu wese yarakibonye ndetse na ambassadeur Olivier Nduhungirehe yarabyanditse mu butumwa yakishije ku rukuta rwe rwa X icyo abantu bari biteze mu by'ukuri nyuma y'uko impuguke mu butasi no mu bya gisirikare bari barangije inama kandi bumvikanye kuko nk'uko umuvugizi wungirije wa leta bivuze mu by'ukuri umuntu umenyereye communication za Patrick Muyaya wamukurikiye avugana na France 24 ku bijyanye n'ibyizwe mu nama yabereye i Rubavu yahuje aba impuguke mu butasi ndetse no mu bikorwa bya gisirikare bumvaga yuko bumvikanye byarangiye ko igisigaye ari ukujya Rwanda kwemeza ibyumvikanwe i Rubavu we niko yavugaga kubamenyereye communication ze rero washoboraga no kuba optimiste kuvuga iki kibazo rwose birigaragara ko kiri mu nzira nziza ariko bageze i Rwanda inama yabaye nk'uko yabaye ndetse bigaragarira no mu butumwa bwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Rwanda aho yashimiye umuhuza kwihangana ni ukuvuga ngo inama yaragoranye kuva
ku munota wa mbere kugera igihe yarangiriye basinya minatsi kuko ubundi inama irangiye ntabwo ari minatsi bagombye kuba barasinye bari gusinya amasezerano ku rwego rwa baminisitiri w'ububanyi n'amahanga ariko bihageze birumvikana yuko hari uruhande rwabyanze kandi nk'abasesenguzi hari icyo dutwe dukeka ubundi abaminisitiri w'ububanyi n'amahanga bumvikanye ikiba gisigaye abari abakuru b'ibihugu ntacyo dupfa na perezida Tshisekedi mu bijyanye n'iki kibazo ariko iyo ukurikiye ibyo avuga ibyo atangaza mu bihe bitandukanye mu by'ukuri umuntu abaye objectif ikibazo gikomeye gifitwe na perezida Tshisekedi gute ni we wakabaye wita ko ari we nyiri umupfu ni we wakabaye aherera hanuka ariko iyo bigeze mu gukemura ikibazo cyitwa ko ari ikibazo kimuremereye rega uburasirazuba bwa Kongo ni igice cy'igihugu ayobora ni igice cy'igihugu gituwe n'abaturage miliyoni zirenga 20 ni igice cy'igihugu gifitiye akamaro kiriya gihugu yakabaye yifuza yuko gitekana abantu bahagwa n'abakomereka n'ibyangizwa n'intambara byose biri mu nyungu ze yakagombye kuba ashaka yuko bihagarara ariko we akora ibitandukanye n'ibyo yakagombye gukora kuba ashobora kuba afite impamvu ze bwite ariko nge nibaza yuko ari nacyo cyahagaritse inama nuko iyo nkuko abari impuguke mu butasi no mu bikorwa bya gisirikare no mu bumenyi bwa gisirikare zahuye zikemeranya ku byagombaga gukora ko byari ibintu bibiri mu by'ukuri nubwo bidatangazwa ariko barabivuga kuko media zo ziravuga ntabwo zivuga yuko byari ibintu bibiri by'ingenzi icya mbere kwari yari demantelement ya FDLR kurandura uriya mutwe wa FDLR ikindi kwari ugukuraho uburyo bw'ubwirinzi u Rwanda rwashyizeho nubwo ngo nibyo bintu bibiri bikomeye byaganirwagaho ibindi byose byabaga bibishamikiyeho kuko uburyo bw'ubwirinzi bashaka kuvuga iki ni ukuvuga ngo hari za système de défense u Rwanda rwashyizeho mu rwego rwo kwitegura ibitero byatangajwe na perezida Tshisekedi ko yari yiteguye kurasa u Rwanda atohereje abasirikare ku butaka ahubwo ngo akoresheje ubushobozi afite bwa gisirikare ko ashobora kurasa Kigali ari mu mujyi wa Goma atigeze yambuka no mu Rwanda so byasabaga rero yuko iyo umuntu akubwiye ngo nzagutera nibaza yuko nawe ushyiraho uburyo bwo kwitabara no kurinda igihugu cyawe n'abaturage ibyo ariko ni ibivugwa na media ntabwo nakubwira yuko ari ibintu ngewe mfitiye ibimenyetso gihamya ni ibintu dusoma mu itangazamakuru ariko ni ibintu biganirwaho kandi bivugwa harimo ngira ngo na za systeme zose za communication ni za navigation zishobora kuba ngubu ngo zigoranye mu burasirazuba bwa Congo ahegereye umupaka w'u Rwanda nibaza yuko ni ibintu legitime kuri buri gihugu kuba gishobora gushyiraho uburyo bwo kwirinda no kurinda abaturage bacyo rero yenda nsubiza ikibazo warumbajije ni ukuvuga ngo iyo abaminisitiri w'ububanyi n'amahanga bashobora kumvikana kuri biriya biganiro byabereye i Rwanda icyari gisigaye hari abakuru b'ibihugu ariko uko tubibona ntabwo perezida Tshisekedi yiteguye mu by'ukuri gukemura iki kibazo ni nayo mpamvu igihe cyose iyo kigiye gukemuka hagomba kuza amananiza yenda nabyo turaza kubigeraho kuko hari ibikorwa atakagombye kuba akora mu gihe arimo akora ibiganiro n'igihugu gituranye nawe ku bijyanye n'umutekano wacyo ngo yongere ibikorwa nanone bishobora gutuma umuntu akeka ko ari mu yindi migambi yo gukomeza guhungabanya umutekano wa cya gihugu ngira ngo ndumva ari cyo reka twe kubica ku ruhande muri iki cyumweru nibwo abantu babonye cyane cyane ibaruwa cyangwa se communication ya presidence ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo isaba leta ya Niger ko yayoherereza bamwe mu bakurikiranyweho kugira uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ndetse bikabahama yewe mu cyumweru hagati haza kugaragara abanyapolitike muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo bavuga ko iyo baruwa ari ikinyoma ari impimbano ariko bijyanye n'ubutumwa ndetse n'ibyagaragaye byivugiwe na mekanizme
yasigariye urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwashyiriweho u Rwanda bikaba byaraje kugaragara ko mbere na mbere iyo baruwa yari yukuri ariko se ubwabyo turebye ibibera mu karere n'amateka ya genocide yakorewe abatutsi n'ibisigisigi byayo tukareba n'intandaro nibikikije mu byukuri ikibazo cy'umutekano muke n'intambara ivugwa mu rasirazuba bwa Congo Dr. Sébastien Gasana uru rwandiko imanda speciale president Tshisekedi yari yahaye uriya Ali Ilyasu Liko yo gusaba aba bantu batanu tubona ahangaha harimo Innocence Gahutu Nzuwonemeye François Xavier Mugiraneza Prosper Ntaziryayo Alphonse Ntagerura André ndetse na Zigira Nyirazo Protais ngo babashakire uko baza muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo urebye ubwabyo intambara uko iteye mu rasirazuba bwa Congo ni mateka yavuba ahangaha ya genocide yakorewe abatutsi ibi ngibi bishobora koko kuzana igitotsi mu biganiro nk'ibi ngibi bigamije gukemura iki kibazo cyo mu rasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Congo murakoze birashoboka cyane kuko nkuko mwari mumaze kubivuga n'abavuze mbere yanjye babivuze ibiganiro biri kuba ariko hari ikibazo cy'umutekano muke nyine mu rasirazuba bwa Congo nubwo umuntu atajya mu mateka ariko ni ikibazo urebye gifite aho gihuriye na genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 mu bagambo makeya ukurikije ibyo abayobozi ba Congo cyane cyane perezida Tshisekedi yagiye avuga biragaragara ko ibyo avuga bidafite umurongo uhamye ndetse utajyanye n'ibi biganiro biri kuba wo gushaka amahoro gute kubera ko intambara iri mu rasirazuba bwa Congo ni intambara y'abanyekongo ni intambara y'abanyekongo bavuga harimo abavuga ikinyarwanda uretse ko atari bo bonyine gusa ariko bahanganye na leta yabo kubera impamvu zinyuranye kubera kutotezwa no kwicwa ndetse no kuvanwa mu byabo bakaba impunzi imyaka ikaba irenze ngira ngo 20 n'ingahe ariko kumva ikibazo cyabo batakitaho ndetse bamwe bakavuga ko n'abo bantu atari abanyekongo icyo ni ikibazo gikomeye cyane kuko bo babita ngo ni abanyarwanda aho rero hari ukureba ikibazo kukivuga uko kitari noneho bakavuga bati abo bantu kubera ko atari abanyekongo nta nubwo tugomba gushyikirana nabo ndetse n'uriya mutwe wa M23 bitangira yavuze ko ari abantu bagizwe n'abantu b'iterabwoba bitanga abaterroriste ibyo ni ikibazo kuri njyewe gikomeye kumva ufata abanyagihugu bawe ukabita umutwe w'iterabwoba kandi barwanira uburenganzira bwabo noneho bakavuga ngo si abanyekongo n'abanyarwanda aho ni ugushaka kujijisha abantu abantu bashobora kuba bavuga ikinyarwanda ntabwo bose ari abanyarwanda ibyo rero ntabwo dushaka kujya mu mateka y'aka karere amateka yo uko imipaka yagiyeho muri bihugu bya Afurika ariko ku buryo bw'umwihariko muri iki gice dutuyemo ibyo byaba ari ikindi kiganiro kirekire ariko rero ibi biragaragaza ko ibyo perezida Tshisekedi avuga n'abambari be ari ibintu bidashobora gukemukira mu mishyikirano mu gihe cyose imvugo bagiye bavuga batarazisubiraho kuko niba perezida Tshisekedi yaravuze ngo agiye gufasha abarwanya kurwanya leta y'u Rwanda akureho ubuyobozi icyo ni ikibazo gikomeye cyane akabuvuga nk'umukuru w'igihugu noneho tukaba tuzi ko hari FDLR nyine si ugukorana nayo ahubwo babaye nk'abana mu rugo ku buryo nk'uko babivuga harimo uwamurinda harimo n'abantu bo muri FDLR nkaba rero nibwira ko nk'uko twatangiye tubivuga babandi bashinzwe inzego z'ubutasi mu byo babanje gutegura bagiye mu bintu twavuga ko ari ibintu bya tekinike kuko ikibazo cyarangira ariko abo ngabo si bo barangiza ibibazo ni ukuvuga ku rwego rwa politiki abanyekongo n'ibiriya mishyikirano iriya nama ikubiyemo bitarashobotse ni uko nibwira ko ku rwego rwa politiki nta murongo bari bafite ujyanye n'ibyo biganiro wavuguruza ibyo bagiye bavuga ariko icyo navugaga kuba haragiye hanze y'ibaruwa isaba aba bakurikiranyweho kugira uruhare muri genocide yakorewe abatutsi kureba bari bo ariko no kubihuza
n'amateka ya genocide yakorewe abatutsi hano mu Rwanda n'iyi ntambara irimo kubaka kanya mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aho niho naringiye kugera rero. Kuko niba umuntu avuga ngo bavuga ngo wagiye gusenya FDL ntabyemere avuga ngo azakoraho ubutegetsi mu Rwanda kandi tuzi FDL icyari cyo nawe yize kuko FDL mu ntangiriro yagizwe n'abantu bakoze genocide yakorewe abatutsi hano mu Rwanda barimo abasirikare n'abandi bayobozi nubwo bwose bamwe bajya bavuga ngo abantu ngo bamwe ngo nti ngo bari ubu ngubu ngo n'abantu batoya ariko burya genocide ikorwa kubera haba hari ideoloji nabo ngabo niyo baba batariho uretse ko bakiriho ubwo nagiye kugera kuri icyo nyicyo cy'abariya bari nk'uko rumaze kubavuga bari muri Nigeri bamwe bahamwe n'ibyaha bya genocide yakorewe abatutsi mu rukiko mpuzamahanga rwa Arusha abandi bitwa ko babigize abera ariko kuri njyewe nta bwere bwabo mbona kuko abo urukiko mpuzamahanga rwagize abere harimo n'abunzi nanjye aho narindi nanjye nubwo ntagiye gutanga ubuhamya ariko nshobora gutanga ubuhamya bw'ibyo bakoze ku buryo ku giti cyanjye nshobora kuvuga ko rwose ko atari abere aho rero harimo abasirikare twubashye ibyemezo nanjye navuze ku giti cyanjye harimo abasirikare harimo n'abanyapolitiki niba rero umuntu avuze ngo agiye gukuraho ubutegetsi mu Rwanda birumvikana ko azabukuraho arwana abo basirikare barimo hanyuma hakabamo n'abanyapolitiki wenda umuntu yavuga cyane nibwira ko wavuzwe cyane kurenza abandi n'uriya kapitene Innocent Sagahutu kubera iki kubera ko uriya nuko wenda nkurikije naho akomoka nshobora kuba mfite uko wenda nzi kumurusha nzi umuziho ku buryo nkurikije aho akomoka n'uko yagiye avugwa uriya kapitene Innocent Sagahutu ya muri 1994 yari umusirikare kapitene uri muri za ngabo ziba zishinzwe gutara amakuru mbere y'uko urugamba ruba akorana n'uriya majoro Nzone Emeye François Xavier bo mu byo bita ngo ni bataille de reconnaissance ari mu bantu kuko genocide yabaye ndi mu Rwanda hari byinshi nzi ari mu bantu bagize uruhare wari minisitiri w'intebe nyakwigendera gata Uwiringiye Imana noneho ari no muri ba bandi nyine iyo bataille de reconnaissance bishe n'aba basirikari b'ababirigi ubwo ni amateka abantu bazi uwo rero urebye cyane na mutoya imyaka ngira ngo 62 yavutse mu gihe mu 1962 avukira muri prefecture ya Cyangugu hari komine yitwaga Gisuma ahantu havukaga hamwe n'uwitwaga Bagambiki Manuel wari prefecture ya Cyangugu ibyo ndabivuga kubera ko n'ahantu nzi ubwo rero uwo nguwo mu byo yagiye atangaza yagiye amaze no ku no kurangizwa kurangiza igihano uretse ko bana kigabanyije yashatse n'ubundi kuza kugira ngo ajye gufatanya na FDL ahinduye amazina aciye Mali Tanzania ngira ngo yinjire Burundi ntibyashobotse ariko umugambi n'ubundi aracyawurimo so ku buryo rero ukurikije n'ibiganiro yagiye atanga ku ma televiziyo amwe n'amwe mbuga nkoranyambaga cyane cyane zikoreshwa n'abana baba bakomoka ku bantu bakoze genocide hano mu Rwanda bashaka kugenda bagira iyo n'indi turufu nabo bakoresha kugira abantu bere hari uwigeze kuvuga ngo amuhindura hari nk'intwari uwo rero niwe uvuga ngo arashaka kujya gufatanya na FDL ubwo rero ni ukuvuga ngo iriya baruwa kuba bashaka kubazana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ukugira ngo bakoreshe muri urwo rugamba rwo kugira ngo batere u Rwanda wowe urabihuza n'iyo disikuru ya Perezida Tshisekedi ariko Bwana Alain ngendagira ngo nkubaze nk'umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda aba bantu barangije ibihano bafite n'ubwo burenganzira bwo kwidegembya yewe niba ntibeshye no mu Rwanda bemerewe kuhaza ubwabyo kuba bajya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'uko leta ya Kongo yabyifuje ku ruhande rwa guverinoma y'u Rwanda mwebwe hari ikibazo mubibonamo kuri guverinoma y'u Rwanda nk'uko bivuze tugomba kubahiriza ibyemezo by'inkiko
umuntu yagizwe umwere cyangwa se umuntu yarangije igihano ari muri Nigeria bifite uburyo byakozwe kugira ngo babe bari muri Nigeria ariko ku rundi ruhande amarembo y'u Rwanda aruguruye nk'uko mbivuze tukubaha ibyemezo by'inkiko nta muntu uzaza mu Rwanda ngo yongere aburanishwe ariko ntabwo u Rwanda rujya kubashyiraho igitutu ngo nibaze mu Rwanda kuki utangaye amarembo arafunguye imanza zarabaye zarangiye zabaye itegeko nticanye n'umunyamategeko hano ndamutse nibeshye ntange ndiwe mvuze ntitsongera kubaburanisha yavuze induru ibyo ngibyo rero ntabwo turiba tubitindaho noneho rero abantu ntibashaka kuza mu Rwanda ni uburenganzira bwabo ntabwo batangaje cyangwa se ngo bavuge ngo turanga kujya mu Rwanda kubera impamvu runaka ku rundi ruhande hari igihugu cyabanje no gufata inyandiko y'abateraho ngo ni feke ariko niba muri dosiye harimo n'umuryango w'abibumbye ubu ukagera ntugire icyo ubivugaho ngo urumva ko biba bisobanutse bivuze ngo rero nabibona ahubwo nk'uko mugenzi wanjye abihuje uravuga yuko ushaka gukemura ikibazo muri mu mishyikirano muri mu biganiro twaje no gusanga byari ibiganiro bya kane mwagiye munavuga yuko ku birebana n'ikibazo u Rwanda rwavuze CFDLR ari cyo mujye gukurikirana kwerekana ko mugiye kubuhagarika yego mukanya uti abantu sinzi niba ari bose ntabwo ari bose ariko harimo bamwe bumva bafite amashagaga yo kurwanya badatinya kubivuga ku mbuga nkoranyambaga aho bafashe ijambo hose by'umwihariko uyu kapiteni Sagaho ku mbuga nkoranyambaga rwose birumvikana arahari kuri za YouTube wamubona noneho hari igihe abantu bareke gufata ibintu nk'ibintu byoroshye cyangwa nk'urwenya babikomojeho nanakunze uburyo babikomojeho bati ngiye nzakuraho ubutegetsi bwo mu Rwanda ngiyewe nzarasa mu Rwanda ngiyewe nzasaba inteko zombi ziterane muri Congress zemeze intambara ku Rwanda u Rwanda rwakugira ku ruhande rugafata ingamba utazivuga ni ngombwa kuzivuga bakatuvugira izindi nta kibazo bajya bazivuga ariko bamenye ko zihari kuko na metere yukomojeho hati kwari guhagarika FDR mu buryo bwo kwihagarika hehe ryari gute bakabisobanura u Rwanda narwo rukaba rwakuraho ingamba rwafashe ntuzi imbaza ntazo nkubwira ntabwo ari ngombwa kuzivuga bivuze ngo rero niba uhindukiye ukajya gufatanya n'abantu nabo ubwabo bavuga bati twahinduka ubutegetsi bw'u Rwanda ninde se ufite indimi ebyiri kandi abantu bareke gukomeza kuvuga ngo niba harabaye kwivuguruza hakaba kugira indimi ebyiri hakaba guhindura ibyo abantu yabivuze ati muye yabivuga twumvaga ko bagiye ari umuhango bajya gushyiraho sinyature ninde se watinyuka kubabuza ubundi ngo ibyo twatuye gukora byose ntibihagarare ni umukuru w'igihugu cyari kuvuze ngo minisitiri w'abanyamahanga minisitiri wa communication bahagurutse umwe agiye mu nama umwe agiye mu itangazamakuru mpuzamahanga umukuru w'igihugu atabizi ntabyo byaba ari ikibazo ariko si ubwa mbere twaba tubibonye bwa nyine hari umuyobozi muri Congo bakuyeho bavuga ko yagiye muri Uganda mu biganiro na Venitrua bati ibyo bintu ntabwo twari cyo ariko hari abandi bibagiwe arabandi bibagiwe ntago se perezida wa Repubulika y'u Rwanda yigeze kudutangariza yuko abari abantu bo muri M23 bamaze gutsindwa bagahungira i Buganda abandi bakaza mu Rwanda abo mu Rwanda bakamburwa intwaro bakajyanwa kure y'umupaka u Rwanda rwabaye umuhuza hagati yabo na guverinoma ya Congo ntibagiye se bakajya muri Congo ngo bagiye mu biganiro bagategereza bagaheba ntabwo se ibyo ntibyabaye buretse gato ikindi abantu baragiye wanze kubakira mwaraganire barabaye impuza ugahindukira ngo ni abaterabwoba cyangwa se ni ibikonoshwa hari ubundi perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo we ubwe yivugiye ko hari umuminisitiri watumiye abantu muri M23 ngo atabizi ngo atabyemera ko wese atamuhariye ibyo ngibyo nibyo nabwiye mperutse kubwira mugenzi wawe w'umunyamakuru rimwe na rimwe mujye mwitondera ijambo bita gushitura bashobora gufunga uwo nguwo w'ubugande nyamara we ubwe yivugiye ko hari umuminisitiri ngo watumiye abantu ngo ntabi ngo atabizi byabaye heza
nicyo kibazo navugaga nti niba perezida wa Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo hari ibintu bibera mu gihugu cye ntabimenye hari ikibazo ariko ntago nahamya ko umukuru w'igihugu ukorerwa raporo n'inzego zitandukanye zose zo mu gihugu ibyo bintu aba abizi abatabizi nuko rimwe na rimwe bashaka uwo babigerekaho ngaruke ku kibazo cyanjye guverinoma y'u Rwanda hari ikibazo mubona ku kuba bari abantu bava muri Nigeri bakajya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo guverinoma y'u Rwanda ntago ijya ku bintu by'utudetaye nk'utwo niba mu Rwanda tubona ko hari ikibazo turagifatira ingamba si ngombwa kujya gusakuza ngo ngaho bajye ku hari abantu bahamagaye ariko ntibibuza kugaragaza nk'uko bamaze kubivuga ko kuba witwara gutyo uri mu mishyikirano ufite indimi ebyiri ibyo ngibyo byo bisobanuke kuko ntago wavuga ngo abantu harimo bamwe bavuga ngo barashaka guhiruka ubutegetsi mu Rwanda bari tayari kuba barwana urabakiriye nta gishya kirimo nubundi wahamagariye ngo abashaka kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ngo uzaze ubafashe ndetse unabishyira mu bikorwa ko aba FDLR bari mu ngabo za Kongo uhereye ku mutwe urinda Perezida wa Repubulika ntabwo ari ibyo ngibyo bigomba guhungabanya abanyarwanda ntabwo bihungabanya guverinoma y'u Rwanda irabibona icyo tubivuzeho ni iki ni uko bifite aho bihuriye n'ibi biganiro ntibizanabibuza kuko n'ubundi si umuntu umwe si abantu batanu bagiye kugira icyo bahindura nubundi hari abandi barenze amabatayo barenze ubafite ubwinshi bitabuza u Rwanda gukomeza ibyo biganiro no gukomeza gufata izo ngamba zo kubungabunga umutekano w'u Rwanda na Perezida wa Repubulika yigeze no kubikomeza ati nibiba ngombwa tuzayarwandira aho tuzayisangaho umutekano bahungabanyirije ntawe uzategereza kubidusanga hano Maitre Gasominari ukurikije ibyo umuvugizi wungirije wa guverinoma y'u Rwanda avuga ni nk'aho si ikintu gifite uburemere ariko nanone nkuko nabibazaga Dr. Sebastien Gasana ntutekereza ko gishobora kugira uburemere mu biganiro nk'ibi ngibi bya Rwanda bigamije gukemura ibibazo bifitanye amateka na genocide yakorewe abatutsi bikaza bikagera kuri iyi ntambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo turimo kuvuga uyu munsi nkuko bivuze ko bidafite uburemere nanjye ntabwo nshaka kubiha uburemere bidafite ariko nta nubwo twabyita ko ari un fait isolé idashobora kuba ifite signification ifite ikisobanuro ibihugu byombi biri mu biganiro biraganira ku bibazo bibangamiye umutekano wabyo ndetse n'ibibazo biri hagati yabyo nk'ibihugu hanyuma birimo birashaka uburyo byakemura cya kibazo bikakikabonerwa umuti urambye birabikora bifite umuhuza kimwe mu bintu biganirwa kandi nyamukuru ni umutwe wa FDLR yenda subiye inyuma gato umuryango w'abibumbye biciye mu kanama kanama kayo kwashinzwe amahoro n'umutekano basabye ibihugu byose byo ku isi ko byakora efforu mu kwakira bariya abantu bagizwe abere n'abarangije ibihano bakatiwe n'urukiko mpuzamahanga rwashyiriweho u Rwanda icyo gihe Kongo nk'umunyamuryango active w'umuryango w'abibumbye ntabwo yigeze ivuga ngo abo bantu nimubampe mbakire mfite ahantu nabashyira ese kuki ari uyu munsi noneho uretse no kuba ari uyu munsi kuki ibikora yihishe bakoze inyandiko yavuye mu biro bya Perezida wa Repubulika yasinywe n'umuyobozi w'ibyo biro aha umuntu ubutumwa bwihariye bwo gufasha abo bantu kuza muri Kongo noneho twe turibaza tuti ese kuki ari ubu ngubu abashaka kandi abo bantu nk'uko bagenzi banjye babivuze ntabwo ari abantu basanzwe uyu munsi ngira ngo genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 ni genocide yakozwe n'ubutegetsi bwariho ubwo butegetsi bwari ubutegetsi bw'akazu kari kayobowe na Zigira Nyirazo musaza wa Kanziga umugore wa Habyarimana ubu niwe nimero ya mbere kuri liste y'abantu bashakwa na leta ya Kinshasa uyu munsi undi uyiriho ni Lieutenant Colonel Alphonse Ntezirye yari prefe ya prefecture ya Butare turimo turavuga abayobozi bo ku rwego rwa gisivili n'urwego rwa gisirikare cyangwa bakoze byombi
ministre wo mugira neza Prosper eri ministre w'umurimo abo nabayobozi noneho twajya mu basirikare uretse lieutenant colonel Ntezirya Alphonse hari major nzonemeye François Xavier wayoboraga bataillon de reconnaissance yenda nubwo mugenzi wanjye yavuze ko yari batayo y'ubutasi mu byukuri ntabwo bwari ubutasi ahubwo yari mechanized ni ziriya bataillon zisa nkaho ziya zigenda ziri imbere ku rugamba ariko bakoresha ibimodoka bya gisirikare biriya bimodoka biremere Captain Sagahutu Innocent yari komanda wa Squadron A ni ukuvuga ngo Squadron muri mechanized aba ari ekivara y'amakompanyi muri infanterie yari yungirije nzuwonemeye kuko ari wayoboraga Squadron A ni nawe wahawe amabwiriza yo kujya kubloka imihanda yose akoresheje ibifaru yinjiraga kwa Premier Ministre agata no kwirasura yuko apfuye nibyo yarezwe ayobowe na nzuwonemeye nubwo ari abasirikare ntabwo ari abasirikare basanzwe bari abasirikare bayoboraga umutwe udasanzwe umutwe d'elite none abo bantu nibo Perezida Tshisekedi arimo atumira kugira ngo baze muri Congo igihe harimo hari ibiganiro hagati y'u Rwanda na Congo kandi baganira ku mutekano w'ibyo bihugu byombi banaganira no kurandura umutwe wa FDLR aho kurandura ahubwo arimo arawuha izindi mbaraga akeka ko zishobora kuba ari yenda kubera ko ari abantu bashya kubera ko ari abantu bafite ubumenyi bwihariye hari icyo bashobora guhindura rero mu by'ukuri nari mvuze nti ntabwo ari ukubiha uburemere ariko nta nubwo twabifata nka feyizore ya idafite signification ukurikije aya mazina yababo bifite icyo bivuze rwose bifite icyo bivuze cyane ko igihe isi yasabaga yuko bariya abantu hagira igihugu kibakira Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo nk'umunyamuryango w'abibumbye ntabwo yigeze igira ubushake bwo kubakira ariko se kuki biba by'ubu ntabwo byemewe se ubu ntibikemewe icyo tuvuga ngira ngo wasomye memo ya mekanisme yego ivuga yuko abo bantu barangije ibihano abandi bagizwe abere ko ari abantu bafite uburenganzira bwo kujya aho bashaka ibyo birumvikana ngira ngo natwe twese niko tubibona ariko icyo twibaza niba ugiye kwakira umuntu ko ari uburenganzira bwe kuki ubikora wihisha ese nyuma y'uko bimenyekanye kuki ubihakana inyandiko wakoze ukayita fake harimo akantu nta nubwo ari akantu gato nuvuga ngo ni bya bindi abafaransa bavuga ngo la rubrique cache la forêt ubundi ntabwo igiti gishobora guhisha ishyamba ariko ibyo mu by'ukuri ikintu kiriho ni ukuvuga ngo icyo kintu iyo animus no chendi iri inyuma y'ibyo bintu ubwo buryo nakwita busa nk'aho ari uburiganya ni ukuvuga ngo ukoze ibintu ni uburenganzira bwawe kubikora abubyo bikorera ni uburenganzira bwabo nta kibazo abantu bagizwe abere n'inkiko twese twemera ibyemezo by'inkiko abandi barangije ibihano bafite uburenganzira bwo kujya aho bashaka kuki niba ushaka kubakira kandi wabikoze ukoresheje cano zemewe za leta ugira igihe nyuma ukabihakana niba ari nta kintu cyihishe inyuma kuko mu by'ukuri nibo bonyine bivugiye ngo document yabaye sinye na directeur de cabinet wa perezida wa repubulika ngo ni fake nyuma yaho twese tubonye iriya nyandiko ya mekanisme abantu bose bakubiswe n'inkuba baravuga bati se aba ni abantu ubundi umuntu ashobora kugirira icyizere akavugana nabo kuko niba ushobora guhakana inyandiko wanditse wabitekereje ubifitiye n'uburenganzira nk'igihugu ushaka kwakira abantu iwawe n'uburenganzira bwawe kubakira kuki ugomba kubikora wihishe kuki igihe bimenyekanye ubihakana aho niho hari ikibazo niba ngo hari iyindi migambi iri inyuma ya kiriya gikorwa leta ya Kongo idashaka kuvuga ukaba utekereza ko ibi inzego z'iperereza zishobora kuba zarabitahuye ndetse bikaba biri mu byadobeje ibiganiro i Rwanda oya ibiganiro by'i Rwanda ntabwo byadobejwe n'uko inzego z'iperereza zabonye biriya mu mbuni zawe si kubibona inzego z'iperereza twese tuzi yuko mu gihe zahuye hari ibyo zumvikanye ndetse byari byanarangiye
icyari gisigaye kwari uko ibyo bintu bihabwa umugisha n'ababishinzwe ku rwego rwa politiki bigashyirwa mu bikorwa noneho ba bantu babishinzwe ku rwego rwa politiki kuko badashaka gukemura ikibazo nibo babihagarikiye aho byari bigeze naho abashinzwe ubutasi n'impuguke mu bya gisirikare bakoze akazi kabo kandi bagakora neza kuko nk'uko abandi babivuze ibyo bareba bo ni aspect ziri technique ese ikibazo cyo kurandura umutwe wa FDLR ni ikibazo gishoboka ese cyashoboka gite ese dukeneye iki kugira ngo ibyo bintu bikorwe ese impande zombi zibyumvikanye ubufasha bukenewe n'ubu n'umwe ngo nibyo ngibyo barebye naho ikiremezo cyo kurandura umutwe wa FDLR kifatirwa handi kurundi rwego ngira ngo urwo rwego rumaze kubona yuko ibintu byose byarangiye rwaravuze ruti agahukimbwa kahiye ngomba gushaka ikintu gituma bino bintu bihagarariraho bigeze ndumva ariho hari ikibazo nakubwiye ngo Kongo mu byukuri niyo yakabaye ishishikara mu gushaka umuti w'ikibazo kiri mu burasirazuba bw'igihugu cyabo ariko nibo usanga badindiza initiative zose inama zose bagirwa ku buryo niba mumaze kubibona ngira ngo n'isi imaze kubarambirwa kera mwabonaga uburyo media yatritingaga kino kibazo abantu bose bari bazi yuko ikibazo ari ahandi kubera ko bari barashyizemo amafaranga menshi bakorompa abantu bose noneho abantu bose bakabona ibintu mu mboni zimwe ariko uko iminsi igenda kuriya tuvuga yuko igihe ari umuti w'ibibazo byose uyu munsi usomye na za media zari zishyigiye leta ya Kinshasa ubu noneho zisigaye zandika nazo ziri sceptique nta kintu na kimwe bakemeza kandi ubundi mbere bandikaga bemeza kuko babaga babwiwe ni mwemeza ariko igihe kiragera abantu bakarambirwa narrative itariyo ubu rero ikintu kiriho ibyo ari byo byose kuba muri Kongo hari ikibazo abantu bose barabizi kuba muri Kongo hari intambara abantu bose barabizi ndetse na Patrick Muyaya ubwe n'amafaranga yirirwa ha ibitangazamakuru ngo byandike ngo umutwe wa AFC M23 ushyigikiwe mu Rwanda kuko uzarebe ibintu byose uzasoma mu binyamakuru haba mu byandikwa mu burengerazuba bw'isi mu burasirazuba muri Afurika na hose niko babigenza ariko leta ya Kongo n'uyu munsi iravuga ngo ntabwo tuzagirana ibiganiro na AFC M23 none se ni ku intambara zose zijya zirangirira ku meza y'ibiganiro niba badashaka kuganira nabo barwana urumva bafite ubushake bwo kurangiza intambara n'umuntu wese wazana igitekerezo kirangiza intambara n'uwabagira inama yo kurangiza intambara n'uwabaha inkunga yo kugira ngo intambara irangire ntabwo bazigira bayirangiza kuko intambara iri mu nyungu zabo intambara bayigize ubucuruzi intambara bayigize isoko yaho bavoma ibyo bakeneye ntabwo rero bashaka gukemura kiriya kibazo ni nayo mpamvu n'izi nama zose na za efforu z'abahuza n'ibindi kuko buri muntu wese uje ababwira ikintu kimwe ababwira ati ibibazo mufite ni ibibazo bya politiki ntabwo bishobora gukemurwa n'imbaraga za gisirikare imbaraga za gisirikare ziba zifasha mu kwihutisha cyangwa mu kubwira abantu barwana ngo nimutaza ngo twumvikane n'ubushobozi bwo guhangana namwe gisirikare turabufite ariko nta n'ahantu na hamwe twari twabona ingufu za gisirikare zakemuye ikibazo cya politiki ntabwo yari habaho sinyibaza ko Kongo rero ariyo ishobora kuba difference noneho Kongo ikaba inafite n'ikibazo cy'umwihariko reba conglomerate y'abantu bose barwanira muri Kongo hariya mu burasirazuba uko bangana ariko bananiwe kugarura amahoro no muri village imwe hari ingabo z'u Burundi ubu ngubu zirenga 2020 hari ingabo za Kongo imitwe idasanzwe yose y'ingabo za Kongo n'isanzwe hari ingabo za MONUSCO nazo zirenga 2020 hari abacanshuro benshi bakomoka muri Romania no mu bihugu bibakikije hari SADC hari nubwo ngo abantu bose bitwaje intwaro bahari yabo ariko se kuva bahari ni iki bakemuye mu byukuri ikibazo rero ndibaza yuko ikibazo reka nkihinire mu ijambo rimwe ubushake bwa politiki bwo gukemura ibibazo by'umutekano muke uri mu burasirazuba bwa Kongo ntabwo leta ya Tshisekedi ifite ibi urabivuga mu gihe mu byukuri mu mpera z'iki cyumweru mu Rwanda hijijijwe umunsi mpuzamahanga w'amahoro maze minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu Dr. Bizimana Jean Damascene nawe yongera kugaruka kuri FDLR
ko ari imwe mu mbogamizi zikomeye zibangamiye amahoro y'u Rwanda ariko by'umwihariko n'amahoro y'akarere akavuga ati isi yose ikwiriye kugira uruhare mu gukemura ikibazo cya FDLR umva ko ministre w'umwe w'abanyarwanda inshingano mbonera gihugu Dr. Bizimana Jean Damascene abivuga nta gihugu na kimwe gishobora kugira amahoro igihe akarere giherereyemo igihe umugabane wose wa Afrika udafite amahoro u Rwanda na rukora ibishoboka kugira ngo mu karere kacu kabonekemo amahoro arambye amahoro igihe cyose ariko biranagaragara yuko tugifite abasize bakoze genocide mu Rwanda batarava kwizima bahungira mu gihugu cya Congo bishyira mu mutwe ukomeje yongenga bitekerezo umutwe wa FDLR icyo ni ikibazo kihangayikishije igihugu cyacu ni ikibazo ariko kinagomba guhangayikisha isi kuko y'abantu bakoze genocide ntabwo baba bagikwiye guhabwa urubuga baba bagikwiye gushyigikirwa ahubwo bakwiye guhanwa guhagarikwa kugira ngo yongenga bitekerezo iruhurire u Rwanda rero binyuje muri diplomasi no muri buryo bwose dukora ibishoboka kugira ngo twerekane icyo kibazo kandi dusabe ko ibihugu byose n'imiryango mpuzamahanga binubahiriza ibyemezo byafashwe kuko umuryango w'abibumbye umuryango umwe bwa Afrika umuryango umwe bw'Uburayi ibihugu by'Uburayi bafashe ibyemezo byamagana FDLR binasaba ko ihagarikwa ireka gufashwa turasaba rero ko ibyo byemezo bishyirwa mu bikorwa FDLR ikazimangatana burundu birashoboka Sebastien Gasana birashoboka ko FDLR yarandurwa burundu kurikije uko ikibazo kingana n'imizi yacyo nuko cyagiye gitinda gukemuka aho kigeze abantu bagira icyizere ko ikibazo cya FDLR kuri ministre Bizimana atekereza ko nyine ni ikibazo ubundi kibangamiye akarere yego kibangamiye Afrika n'isi muri rusange ariko bisa naho hari abantu bafite ijisho bica ku ruhande rumwe kugira ngo kidakemuka kuko imyaka kimaze abantu baravuga bati cyakabaye cyarakemutse ikingiki murakoze birashoboka kuko hari ubushake nta kidashoboka ko kiriya kibazo hari uko cyatangiye hari uko kigenda gihinduka ni ukuvuga ngo abantu babishyizemo ubushake cya FDLR ntabwo bayirangiza wenda mu munsi umwe ariko byanze bikunze ikibazo cya FDLR cyarangira ko nta kintu kidashoboka kuri iyi si kandi cyane iyo gifite intangiriro kigira n'iherezo iki bituma bidashoboka nyine ubu ngubu ni uko nta bushake bwa politiki buhari kubera impamvu zinyuranye kandi noneho kuri njyewe ku giti cyanjye nta n'ubwo ubu ngubu bishoboka ukurikije ibyo twari twavuze mbere ubushake buke buhari n'ibyagiye bivugwa noneho n'ibyo bikorwa bigenda bigaragara kuko mu mwanya mwari mubajije ngo ese kuba abantu bava muri Niger bakaza muri Congo hari ikibazo gihugu cy'u Rwanda kibifitemo bavuze ko nta kibazo igihugu kibifitemo ariko kuri njyewe mu rwego rwa politiki cyangwa rwa diplomasi ni ikibazo gikomeye gute kubera ko niba uri gushyikirana n'umuntu ibyo biganiro biriho ubundi wirinda ikintu cyose cyaba cyatuma hazamwo agatotsi muri iyo mishyikirano cyatuma icyizere mu mishyikirano kigabanuka kuko abantu iyo bagiye gushyikirana bagomba kuba mbere na mbere kumva ko gushyikirana ari ngombwa hakabamo kwizerana hakaba kumva ko bashobora kugera ku gisubizo noneho buriya bashatse umuhuza rero ntabwo ari wo ubakemurira ibibazo arabafasha kugira ngo ibibazo bikemuke ariko ibibazo bikemurwa n'izo mpande zirimo zishyikirana ubwo rero ni ukuvuga ngo iyo abanyarwanda bavuze ngo bagiye gushyikirana n'abanyekongo cyangwa abanyekongo bakavuga ngo bagiye gushyikirana n'abanyarwanda abanyekongo bagaca inyuma bakajya kuvugana cyangwa gufasha abantu bavuze ngo bagiye gukuraho ubutegetsi mu Rwanda biba bigaragaza ko bya biganiro ntacyo bishobora kugeraho kuko nta cyizere kiba gihari ibyo rero abo babivuga bavuze ko baje gufasha FDLR niyo baje gufasha FDLR bigaragare ko nta bushake abakiriye cyangwa abakorana na FDLR n'abayifasha kugira ngo ishobore gukomeza kubaho nta bushake bafite bwo kugira ngo icyo kibazo kirangire ikibazo bwacyo ku buryo bwa gisirikare cyarangira ku buryo bwa politiki cyarangira ariko nta bushake bwa politiki buhari nk'uko nyine amagambo yose yagiye avugwa n'abayobozi ba Congo hera kuri perezida w'igihugu kugeza no ku bandi bose nta bushake buragaragara ko bashaka ko FDLR ihava ndetse sinabo bonyine hari n'abandi ku rwego mpuzamahanga tuzi ko nabo batifuza kubera impamvu zinyuranye urebye nuko
FDLR yageze hariya urebye n'iryo sibaniro nyine riri muri kiriya gihugu kubyerekeranye n'ubutunzi urebye ese ubundi urebye muri abasirikare ba Loni bahamaze imyaka ngira ngo irenga 20 bakoze iki buri abantu bangana kuriya na bije bakoresha iyo bashaka kugira ngo amahoro aboneke hariya byari kunanira ntabwo byari kunanira ngiye kuri ngiye mbona bitari kunanira ariko si bigeze bakora iki ibyo bigaragaza yuko nta bushake ari ku rwego rw'abayobozi ba Kongo ari no ku rwego rwa bamwe ku muryango mpuzamahanga kuko muryango mpuzamahanga uvuze ko nta bushake ufite kandi nyine warashyizeho n'umuhuza kugira ngo hagati y'ibihugu byombi igisubizo kiboneke ahari umenya hari abo mutabyumva kimwe Dr. Gasana ariko ibyo tuvuga twebwe tureba ibikorwa ntago tureba amagambo kuko ntabwo intambara irangizwa na nyine ibyo iki kibazo kireze imyaka irenga 30 wasobanura ute ko cyananiranye ubusa twavuga no ko FDLR cyangwa ikibazo cy'umutekano muke muri Kongo ari ikibazo isi yose wenda tuvuge ko abanyekongo batagizemo ubushake abanyekongo se nibo muri bafite ububasha bwo gukemura ibibazo bonyine 100% ntabwo bishoboka hari none se ingabo za Loni ni ukuvuga ngo ibihagarariye isi yose kugira ngo ihaze baje gukora iki baje kubabwa ngo baje kugarura amahoro muri Kongo uhereye mu burasirazuba bwa Kongo ubuse imyaka yose bahamaze ayo mahoro yaragarutse none se amahoro yari kugaruka ate hari abantu nka FDLR barimo bica hari abanyekongo bagiye bicwa kubera ubusahuzi cyangwa kubera ibindi hari ibitero bateye mu Rwanda uretse ku Rwanda nyine babonye bitashoboka ariko umugambi wabo baracyawufite mu gihe rero ibyo ngibyo bigihari ntabwo wambwira ngo hari kizahinduka kuko FDLR si uko yananiye isi kuyikuraho icyabuze ni ubushake mbere na mbere muri Kongo ariko no ku rwego mpuzamahanga mpereye nk'urwo rugero rugaragara ingabo za Loni imyaka zihamaze ngira ngo zizahava rwose icyazizanye sinzibira abaza yabo kuzabimeze ariko ndahamya ko bazarinda n'ubu bamwe bavuga ngo batangiye kwavu bazava bajyanye iki mwana ala ukurikije uko ibintu bihagaze ubu ngubu muracyafitiye icyizere ibiganiro bya Rwanda ko bishobora gukemura ikibazo nta mahitamo kandi ikibazo kizagera ugikemuke ahubwo nk'uko metri yigeze no kubivuga agaragaza kubiba uyu munsi mu itangazamakuru basigaye bandika n'ibitandukanye n'ibyo bandikaga ubushize uyu munsi uko ibiganiro bigenda biba bigenda bigaragara udafite ubushake n'indi nyamara ejo bundi mu minsi ishize niwe wavuzaga kamo ko u Rwanda ari rwo nyirabayazana ntibikomeze kugeza igihe nyirabayazana azagaragarira kuko nubwo yarangije kugaragara ntabwo ushobora kuba ugize guverinoma y'u Rwanda ushinzwe umutekano w'u Rwanda uri umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ngo hakurya haze ingabo nk'uko bazirondoye abacanshuro bafatanyije na FDLR bafatanyije n'ingabo z'u Burundi bafatanye n'ingabo za SADC zaje zivuga ko zije kurwanya M23 zikazarwanya n'undi mwanzi ngo wicare aho ngaho urebere ntufate ingamba ugomba gufata ingamba zo kubungabunga umutekano w'u Rwanda ubusugire bw'u Rwanda n'abanyarwanda izo ari zo zose ugomba kuzifata ariko nanone ikibazo kiri hakurya y'umupaka yigeze kugikomuzaho kireba abakongomani bavuga ikinyarwanda ese uravuga ngo ni abanyarwanda ntibasubire iwabo yavuze ati ntituye mu mateka reka tuyakomuzeho gato barugarukana n'ubutaka bwabo ko nabo badashobora guhakana ko hari ubutaka bwagiye bivuze ngo rero nta gucika intege ntabwo muri vuga mu mutego w'ibyo bita barganizasiyo ngo ari byo bashinja abantu nitwe tuvuga se ngo abanyarwanda bagaruke ndavuze nti nibo babyivugira ni abanyarwanda uretse gato nyine ni abanyarwanda ntibasubire iwabo ntibasubire iwabo baragarukana n'ubutaka bwabo abantu bajya batekereza wa mugani w'abantu umuntu akaragura ururimi karindwi mukuna mbere yo kuvuga
na tugarutse ku ubu ngubu ngo nibikonoshwa ko kivid nyamara nshobora kurondora tukabikora ikiganiro isaha n'igice gashira aho bagiye baganira hose n'imyanzuro rimwe bafashe ntige mu bikorwa baganiraga se nibikonoshwa uyu munsi nubwo bushake bwa politike bahoze bavuga umukuru w'igihugu Republika ya Demokarasi ya Kongo adafite afite izihe nyungu zituma adashaka gukemura kiriya kibazo ariko ikibazo cy'u Rwanda cyo ni icya FDLR icya FDLR muratekereza ko mu biganiro bya Rwanda mukurikije ingorane zagiye zibamo murabona icyo cya FDLR Rwanda ishobora kuzakibonera umuti kandi cyari cyarangiye muye yaragiye hari akabitubwira ati twebwe tugiye gutanga ingamba z'ukuntu tuzahagarika FDLR none sinzo ngamba yavuzivugaga atazizi ko zabayeho yazivugaga kubera ko yari yizeye abasirikare bakuru b'igihugu cye abakozi bo mu butasi bakuru b'igihugu cye bahuye nabo mu Rwanda nabo muri Angola bakora izo plan bakora iyo gahunda barayemeza bayereka umukuru w'igihugu bayiha umu ministre w'ububanyi n'amahanga bati manuka ujye kuganira n'abanyarwanda na banyangola plan irahari naho bose ninde waturutse kantarange akavuga ati stop nimubihagarike ntago bahagaritse ibintu bitari bihari bivuze ngo rero iyo haba ubushake bwa politiki kuko njyewe nk'umuvugizi wa guverinoma uzi uko guverinoma yaba ari yacu n'izindi zikora iyo byageze kuri uriya rwego biyobowe n'undi mukuru w'igihugu nta wundi muntu ushobora guhagarika ikintu nk'icyo Maitre Gasome uratekereza ko habaye iki ku muvugizi wa guverinoma yari yabivuze ko ibyo ari byo byose icyabaye uratekereza ko hagati aha ngaha habaye iki icyabaye kutubwira uburyo bufatika no mu itangazamakuru guverinoma ya Kongo binyuze mu mvugizi wayo bagenda bahindura discours yego bakagana ku mvugo zitanga icyizere icyabaye reka mabwire yuko ari ukwisubira kw'amateka gute nkuko nari nabivuze abayobozi b'inzego z'ubutasi ndetse n'impuguke za gisirikare zari zamaze kwemeza gahunda yo kurandura umutwe wa FDLR n'uburyo bizakorwa impande zombi zabyumvikanyeho kuko iyo zitabyumvikanaho ntabwo Rwanda ya kane yari kuba kuko Rwanda ya kane yabaye kugira ngo bemeze ibyavuye mu nama y'abakuru b'ubutasi n'impuguke za gisirikare rero byari ku meza icyari gisigaye kwari ukubyemeza cyangwa kutabyemeza nk'uko umuvugizi wa leta wunyirije abivuze iyo byageze kuri urwo rwego ni umuntu umwe wenyine ushobora kubihagarika impamvu mvuze ngo amateka yari isubiye ntabwo kurandura umutwe wa FDLR ari ubwa mbere bivuzwe mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu mu cyemezo cy'umuryango w'abibumbye cy'akanama k'umuryango w'abibumbye gashinzwe amahoro n'umutekano ku isi icyemezo ibihumbi bibiri mirongo icyenda n'umunani hemejwe ko hashyirwaho umutwe udasanzwe muri MONUSCO witwaga FIB Force Intervention Brigade uwo mutwe wahawe inshingano zo kurwanya M23 na FDLR uwo mutwe ntabwo ari ibanga abantu bari bawugize ni ibihugu uyu munsi nanone byadiporoyinze muri SADC mu burasirazuba bwa Congo bakoze igice cya mbere cyanditse muri iriya resolution 2098 hanyuma M23 imaze guhunga ivuye muri Congo ubutumwa bahawe basa nk'aho babwibagiwe cyangwa budahari nyamara iyo resolution iranditse n'uyu munsi uwababaza ngo impamvu mutayishyize mu bikorwa ntawaguha igisubizo ubu rero ejo bundi nabwo impuguke mu butasi no mu bikorwa no mu bumenyi bwa gisirikare zirahuye baravuze bati n'ubundi ikibazo dufite giteza umutekano muke muri aka karere ni umutwe wa FDLR none nimureke dushyireho ingamba zo kurandura babyumvikanyeho bagaragaje ibikenewe birarangiye bose barangije batanga raporo ku babatumye bati noneho Rwanda ya kane nibe ibi bintu byemezwe turebe ko amahoro yagaruka hanyuma ku munota wa nyuma bati ibintu byose turabisheshe ntabwo tukibishaka ibiganiro ntabwo bikomeza
amasezerano mwari mutegereje yuko ari businwe ntabwo bikunze ariko kubera gukomeza guhatiriza no kwihambira no kwihangana kumuhuza nibura bigeze saa munani z'ijoro nk'uko ministre w'u Rwanda w'ububanyi n'amahanga yabivuze bemera gushyira umukono kuri minutes ntago ziba ziri binding ariko nibura at least bigaragaza yuko habaye inama hari ibyo abantu bavuze hari ibyo bumvikanye hari n'ibyo batumvikanye hari n'impamvu inama itarangiye igeze ku cyo yari igamije kugeraho rero nge nibaza ko ni ibitekerezo byanjye bwite byumvikane neza ubushake bwo kurangiza ikibazo nta buhari ku ruhande rwa perezida Tshisekedi ku buryo mwigeze ubaza ikintu kitayenda navuga ko kitashubijwe aho wavuze ngo hari umuntu wirukanywe ngo yagiye ngo kubonana na AFC ngo mu mishyikirano ngo mu Buganda ibyo ari byose twese turabizi ukuntu leta zikora kugira ngo uhaguruke uve mu biro byawe mu gihugu uje hanze ugomba kuba ufite ubutumwa bw'akazi bukujyanye ntabwo nibaza yuko umuntu wahawe umwanya nk'uriya Abeba hara yari afite ruriya n'urwego rukomeye rurutana za ministeri zimwe na zimwe ziriya twita regalien ntabwo umuntu nk'uwo nguwo rero ari umuntu ushobora kwiyohereza mu butumwa yihaye ubutumwa noneho ubutumwa bukomeye bwo kujya kuganira n'abantu ashobora kugera ku masezerano yangaje igihugu ntabwo bishoboka ahubwo icyabaye nuko Tshisekedi kubera kwanga kwiburiya perezida Kagame yigeze kuvuga umunsi umwe yavuze ngo perezida Tshisekedi ngo ashoboye ibintu byose uretse kumenya ingaruka z'ibyo avuga aho zishobora kugera nubwo ngo bari bayamwohereje ngo ajye kuvugana n'abariya bantu ariko bikorwe bwihishwa ko kugira umuntu ubimenye bimenyekanye bigiye hanze baramwihakana baramwirukana bati ntabwo ari twe twamutumye nka bya bindi mwabonye by'inama zose zagiye ziba yaba ari y'i Nairobi yaba ari y'i Bujumbura aho abakuru b'ibihugu na guverinoma basinyaga amasezerano basinyaga itangazo n'ibiyikubiyemo hanyuma bagira ikinshasa bagasinya iryabo ritandukanye ryemejwe n'abakuru b'ibihugu ibyo rero ni ibintu tumaze kumenyera ntabwo ari ibintu bishya ariko byose bikaba resume mu kintu kimwe ubushake bwo kurandura umutwe wa FDLR ntabwo buhari kandi uwo mutwe wa FDLR niwo nyirabayazana w'ibibazo bivuga ngo igihe cyose umutwe wa FDLR uzaba utari warandurwa muri aka karere uyu mutekano muke n'izi ntambara zihoraho mu burasirazuba bwa Congo icyo zizakora ni ugukomeza kwiyongera no guhindura isura no kongera umurego ntabwo amahoro azigera agaruka turagana ku musozo w'ikiganiro ariko twahoze twibaza ibiganiro byahuje perezida Tshisekedi n'intumwa yihariye ya perezida Lorenzo nk'umuhuza ambasada Antonio Tete nyango abantu baramubona ku mashusho ahangaha yari amaze gutanga message ya perezida Lorenzo ariko icyo yavuze ukurikije iminsi mike y'ibiganiro iyi nama ya kane yari imaze mu by'ukuri nubwo harimo diplomasi ariko nta kintu gisa nka frustration mwebwe mubonamo avuga ati twakoze ibishoboka byose ku rwego rwacu ariko igihe kirageze ko ibintu bizamuka ku yindi ntera Dr. Sebastien ntutekereza ko ahari ukurikije ibyo ambasada Antonio Tete yavugiye Kinshasa bishoboka ko umuhuza atangiye nawe kurambirwa nibyo rwose kuko nubwo bwose abaturanyi burya barihanganirana Angola ishobora kwihangana wenda kurenza ibindi bihugu by'ahandi nk'uko byari kubikora ariko ibintu byose bigira iherezo iyo nta bushake buhari uba uri guta igihe kuvuga ngo ugiye guhuza abantu uruhande rumwe rutabishaka ntacyo wageraho ariko kugeza ubu ngubu nubwo bwose Repubulika iharanira Demokarasi ya Congo ibihakana bikavuga kimwe ejo ikavuga ikindi ibyo yavuze ntibyemere ariko nayo ntabwo iravuga yuko idashaka imishyikirano ibatumiye ntivuga ngo ntijyayo ariko hari igihe kizagera buriya kuko ibintu bigenda bigira isheri bigenda bigeraho hari igihe bazavuga bati niba mwemeye ko inama iba muremeza ko ibyo tuvuga mutaza ngo hari ibiba byumvikanyeho n'ubundi bagiye kugera kuri uru rwego hari ababanje kuganira mbere
niba rero bemeranyije ibintu batumira inama ari uko nyine ibyo byagenze neza nk'uko bari babivuze ariko hari igihe nibwira ko kizagera bakavuga bati ibyo byemeranyijweho n'izo nzego ziri tekinike niba mwumva ko tugomba gutumira inama muraza mu byemere ntimugaruke ngo mwongere mu bihindure kuko bitabaye ibyo ngibyo ibintu byaza wenda na manda ya perezida Tshisekedi yazarangira ibyo biganiro bikiriho rero ntacyo byaba bigezeho ni ubundi niyo logique y'uko ibintu byatangiye bihabwa n'igihe bizarangirira wenda ntibiragira aho ngaho ariko muhuza ibintu nibi birashobora kuvuga ati noneho ngiye byo guhuza mbivuyemo cyangwa se akavuga ati noneho niba mushaka ko mbafasha gukemura iki kibazo ibyo bemeranyijweho muraza mubisinyire kandi mubishyire mu bikorwa ubwo rero kurambirwa ko hari byatangiye kugaragara ko abantu barambiye kuko ihuza abantu badafite ubushake uruhande rumwe rudafite ubushake ntacyo wageraho ngo rero siyo yakwemera gukora akazi k'imfabusa aha Maître Gasominari dusoza icyizere cyawe kiranga niki ese nawe urimo kubona umuhuza arambirwa ibyo bigaragarira buri muntu wese haba mu butumwa batanga ngira ngo ejo bundi umuntu wese wakurikiye ambassadeur ministre w'ububanyi n'amahanga wa Angola Kinshasa ajyaniye ubutumwa president Tshisekedi buri muntu wese yabyumvisemo kurambirwa kuko mu by'ukuri yasanze hari uruhande rusahita ibirenge kandi ubundi uko twari dusanzwe tubimenyereye muri diplomasi iyo hari ubutumwa bugenewe abakuru b'ibihugu bwakagombye kuba bubiri yari gutanga bumwe Kinshasa akaza agatanga ubundi Kigali ariko yagiye Kinshasa ntabwo yaje Kigali bivuga ko mu by'ukuri yasanze Kigali atariyo ntandaro y'ikibazo cyangwa se atariyo inaniza ibiganiro kuko ngira ngo yatwemereye ko abakuru b'ibihugu byombi baravuganye Perezida Kagame na Perezida Lorenzo ubwo Kinshasa hajya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga hanyuma oya kuvugana kuri telefone none se byari hari cyari kumubuza guhamagara perezida Tshisekedi nawe bakavugana kuri telefone ariko yamwoherereje ubutumwa bwanditse yohereza ministre w'ububanyi n'amahanga ndetse anamusaba yuko nagera ikintu azavugana n'abanyamakuru kugira ngo abasobanurire icyamuzanye muri diplomasi ni ikintu bifite icyo bivuze ni nka kuvuga ngo ibyo mwadusabye twe twarabikoze ariko biragaragara yuko museta ibirenge niba mudahinduye dushobora kudakomeza ntabwo berura ariko mu by'ukuri kuba hari ikibazo ho ejo bundi muri iriya nama ya kane hagaragaye ko hari ikibazo kandi ko ikibazo gituruka Kinshasa kidaturuka ahandi Alain dusoza mwebwe nka guverinoma y'u Rwanda basesenguzi barabona umuhuza arimo kurambirwa namwe niko mubibona muracyafitiye icyizere kingana iki ibiganiro bya Rwanda mu gukemura iki kibazo ntabwo umuhuza yarambirwa atararangiza ubutumwa bwe ariko nta n'icyumubuza nk'uko abivuze kuza kubwira umukuru w'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo akamuzanira ubutumwa niba bwanditse cyangwa se mu magambo akaza akabumuha nibyo nababwiraga nti iyo inama zirangiye zari zifite urwego ziri kuberaho umukuru w'igihugu umuhuza wo muri icyo gihugu watumiye niyo nama ashobora kuyiziramo cyangwa agahabwa raporo iyo amaze guhabwa raporo nawe arasesengura ashobora gusesengura guhora ku nama ya mbere ya kabiri ya gatatu ya kane iz'abahanga bateranye abasirikare n'abashinzwe iperereza akagira imyanzuro akuramo yibwirira bagenzi be akagira imyanzuro akuramo yibwirira bagenzi be arabivuze ati muri diplomasi igikorwa runaka gifite icyo cyerekana niba ahisemo kuvuga ati we minisitiri w'ububanyi n'amahanga ambuka gatoya ugiye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo perezida w'u Rwanda ndamuhamagara bifite icyo bivuze agiye kumubwira nasesenguye narebye nkurikije uko byagenze dore uko ibintu bimeze ari naho ngaho bavuze bati bashobora kuvuga ati ariko ubutaha noneho mushaka ko dukora inama niba ibintu biba byemejwe niba mubona bizahinduka mujye mutubwira mbere ariko ntabwo yavuga ati ntimuzagaruke turabihagaritse kuko afite misiyo agomba kurangiza agomba kugaragaza ninde useta ibirenge ninde udaseta ibirenge ni nacyo ashinzwe ese ko baseta ibirenge ndakora iki kugira ngo ejo ntibazabizi ko hagombaga gukurikiraho inama y'abakuru b'ibihugu se niba iya kane y'aba
ministri w'ubanyi n'amahanga bitaragiye ibyo tuzabimenya twaba twihuse uyu munsi kuko bashobora kwisimbuka abakuru b'ibihugu akaba ari bajya kwikemurira ikibazo cyabaye bitewe n'ubwo butumwa bahawe n'umuhuza cyangwa se tukongera bakavuga bati nibonge banasubira mu batekinisi bakosora ibi bigaruke mu baminisitiri bizabone kuza ku bakuru b'igihugu ubwo tatubwiye ibyo bavuganye ariko ntekereza ko ibi bitwereka yuko nubwo haba harimo ako kantu nk'uko basezenguze babivuze ariko atariho bigana ko bigiye guhagarara ahubwo ni ikigaragaza ko bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ibiganiro bizageraho bigire icyo bigeraho abantu bakomeza bagira icyizere bagira icyizere rwose mwihariko muri iki cyumweru nibwo umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame yagiriye uruzinduko mu gihugu cya Singapore aho yitabiriye gahunda zitandukanye by'umwihariko inama ya Asia inama y'umugabane wa Asia Asia Summit ya 2024 akaba ari kimwe mu bikorwa yitabiriye mu kiganiro rero yagiranye na bamwe mu bayobozi ba sosiyete itegura iyi nama ya Asia Summit bakaba baragarutse ku ngingo zitandukanye umukuru w'igihugu atanga ishusho rusange y'u Rwanda muri iki gihe ariko naho rwavuye n'uburyo abona ibintu mu buryo butandukanye munyemerere twumva icyo umukuru w'igihugu yavuze muri iki kiganiro We have had a tragic history Rwanda has had that mbere na mbere twagize amateka ateye ubwoba ariko ibyo twabisize inyuma yacu kuko kugira ngo tujye imbere twagombaga kugira amahitamo amahitamo ya politiki ariko byose byatangiranye n'ubukangurambaga mu bantu mu gihugu kugira ngo bumve neza impamvu ayo mahitamo ariyo tugomba gushyira imbere rero kimwe mu bintu twagombaga gukora n'uburyo cy'ibintu byose bitakemurwa na politiki gusa ahubwo iyo politiki ikemera ibindi bikorwa kuba byakorwa rero nuko twahisemo gushyiraho uburyo bwo gukurura ishoramari n'ibindi bishamikiye kuri ibyo doing business and attracting investment and things are all around that Rwanda has gone through many difficulties and at a personal level By the way, my family became refugees when I was U Rwanda rwanyuze muri byinshi bigoye ariko nk'umuntu umuryango wanjye twabaye impunzi ubwo nari mfite imyaka ine tuba mu nkambi y'impunzi imyaka irenga 20 nyuma habaho ayo mateka mabi ya jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 kubera ivangura ryariho ariko amasomo yavuye muri ibyo ari nayo yanyaguye cyangwa akamenyesha hamwe n'abandi benshi ntabwo ari njye gusa hari abandi benshi mu bihe nka biriya aho buri muntu aba agomba gufata icyemezo urabireka bikurangize cyangwa urahitamo kuvuga ngo ngiye guhaguruka ndwanire ibi bintu kugira ngo mbeho cyangwa ntere imbere survive and maybe to make progress. In all this we found energy, infrastructure is very important. Muri ibyo byose twabonye ko ibikorwa remezo bishingiye ku ngufu ari ingenzi cyane kuko bituma ibindi byose bishoboka. Ishoramari rikeneye ingufu, iryo koranabuhanga rikeneye ingufu ndetse n'ibindi. Amafaranga yaturutse muri guverinoma no mu bafatanyabikorwa. Hari abafatanyabikorwa mu iterambere badusabye kugaragaza ibyo dushyize imbere ibi byakuruye abashoramari benshi kubera ibyo twavugaga twaremye umwanya utanga icyizere kuko niba abantu bashoye imari mu Rwanda inyungu biteze bayibone kandi mu by'ukuri hari ubwirenge iyo bari biteze twabonye ko iri shoramari ryagiriye akamaro bose by'umwihariko biturutse mu byavuye muri iryo shoramari expecting so that attracts more partnership and more flow of investments but I'm looking at the progress being made I think
Nk'iyo ndebye iterambere ryagezweho binyereka ko hazaza ari heza kandi nabyo twifuriza abaturage b'igihugu cyacu. Niyo turebye iterambere ryagiye rigerwaho umunsi ku wundi bigaragara ko rwose nta kabuza ibi byose tubifuriza bishoboka, cyane ko ubundi amateka yacu atwigisha ibintu bibiri. Kimwe ni ukugaragaza uburyo ikiremwa muntu gishobora gukora ikibi kandi cyakwangiza byinshi, ariko cya kabiri ni uburyo ikiremwa muntu gishobora gusana ibyo byangijwe ndetse kikagena ahazaza heza gikwiye. Perezida Paul Kagame mu kiganiro na Richard Ditizio, uyu akaba ari umuyobozi mukuru w'ikigo Milken Institute cyateguye iki kiganiro ndetse ari nacyo kitegura iyi nama ya Asia Summit, inama y'uyu mwaka. Rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba ari hariya muri Singapore mu ruzinduko arimo kugirira hariya muri kiriya gihugu, igihugu bizwi ko gifitanye umubano wihariye n'u Rwanda. Murabyibuka ko wahoze ari minisitiri w'intebe wa Singapore mu gihe cy'inama ya CHOGM, nawe yagiriye uruzinduko hano mu Rwanda, ndetse hakaba muri uru ruzinduko harasinywe amasezerano y'ubufatanye n'ubuhahirane ndetse n'ubutwererane hagati y'ibihugu byombi. Muri iki cyumweru rero mwarabikurikiye ko abanyacyubahiro batandukanye hariya mu gihugu cya Singapore harimo minisitiri w'intebe ndetse na perezida wa Singapore bose bakaba barahuye kandi bakagirana ibiganiro na perezida Paul Kagame. Ni muri iki gihe cy'uruzinduko arimo hariya rero muri Singapore, byombi bikaba bifitanye ubutwererane mu nzego zitandukanye. Umukuru w'igihugu akaba yaranabigarutse muri uruzinduko avuga ati yewe n'igishushanyo mbonera cy'umurwa mukuru w'u Rwanda Kigali gitunganywa ku bufatanye n'abanya Singapore. Ni byinshi rero, ni imwe mu nkuru nini zavuzwe muri iki cyumweru tutari kubura gukomozaho. Indi nkuru yavuzwe muri iki cyumweru ni amatora y'abasenateri. Bigaragara ko Sena y'u Rwanda irimo kubona abicara mu myanya hariya muri Sena. Abasenateri bahagarariye inzego zitandukanye z'imitegekere y'igihugu nk'uko amategeko abiteganya bakaba barabonetse. Ni abasenateri babiri mu ntara y'Amajyaruguru bamaze gutorwa, abasenateri batatu mu ntara zisigaye ndetse n'umwe ku ruhande rw'umujyi wa Kigali. Yewe abahagarariye amashuri makuru na kaminuza nabo bamaze gutora babiri babahagarariye, ni ukuvuga umwe muri leta n'undi muri ayo mashuri makuru na kaminuza byigenga. Ndetse muri iki cyumweru hari hanatahiwe abo mu mitwe ya politike. Hari ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politike ubundi rishyiraho abasenateri bane. Muri iki cyumweru rero babiri ba mbere barabonetse. Mu gihe kiri imbere nk'uko muzi imiterere ya Sena n'uburyo abasenateri batorwamo, bikaba biteganyijwe ko abandi basenateri bazaboneka, yewe n'abashyirwaho n'umukuru w'igihugu nabo bakaba bategerejwe mu bihe biri imbere kugira ngo Sena yuzure. Nyuma yuko abagombaga gushyirwaho binyuze muri ayo matora bamaze gushyirwaho, indorerezi zihagarariye ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda zashyikirije ubuyobozi bw'iri huriro uko bwabonye amatora, maze umuvugizi w'ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda Honorable Mukama Abbas avuga uko nk'ihuriro babonye amatora y'abasenateri. Hose mwabonye ko amatsinda ya Jean bagaragaje ko bagiye babihuza byose, ubwitabire gutara amasaha yatangiriye amajwi yabaruwe wasanga bose nta kibazo. Iwe n'abagana inzu ya politiki muri opposition ubu nashaka kuvuga Green Party mbere yuko mwabonye hose bari bari hano kandi bose wasanga bimeze neza rwose nta kibazo na kimwe, ariyo mpamvu tukomeza gushima leta yacu. Ibi ni bigaragaza ko u Rwanda ntaho tumaze gutera ntituzasubira inyuma, kandi nari twatangiye kwigira n'ibihugu bya Afurika uto twarabirenze bitewe n'ukuntu ibintu mu Rwanda bitegurwa n'ukuntu ibisozo bigaragazwa neza ku nyungu rusange z'Abanyarwanda. Si nicyo twatangarije Abanyarwanda nk'uko byangiza amatora ya Repubulika ibi n'amatora y'abadepite. Ibiro byari umusozo ariko bijya biganisha ku byo n'andi matora yagaragaje n'ibindi kimwe.
Ati nkuko nandi matora yagenze yabaye umukuru w'igihugu ndetse n'amatora y'abadepite yabaye mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka ati naya y'abasenateri nayo yagenze neza nkuko indorerezi zihagarara imitwe ya politiki itandukanye zabigaragaje muri raporo yazo aho zakurikiye amatora y'abasenateri hirya no hino mu gihugu ubwo icyo twamenye nk'itangazamakuru uretse abasenateri batandukanye n'ubundi muri manda ishize bari bari muri sena ariko uwari perezida w'umutwe w'abadepite Honorable Donatella Mukabarisa akaba ari umwe mu basenateri babiri bashyizweho n'ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe mu Rwanda muri iki cyumweru ubwo yari asanzwe ari perezida w'umutwe w'abadepite kuri iyi nshuro azaba ari mu nteko ishinga amategeko ariko noneho ari mu basenateri ni ibyo ngibyo twavuga kuri aya matora y'abasenateri ndetse n'izindi nkuru zavuzwe cyane muri iki cyumweru